Buretse guscrollinga, banza wumve ako kantu, banza wumve ako kantu. Noneho abatubuza akabo karabonetse. Kugira icyo amabuna ya nyakurohereza wohereza iki kagira n'urwara rwo kwishima ku mabyi. Gaturike gutukana, gaturike gutukana, ntabwo sinjya dukana n'indaya, ariko utaha ujya umenya ikigenda. Abana bavuga gucuranga wanjye. Karara uhinga ibagara rigeze wajyana y'imbwa we. Niko wazazinga amabere yawe n'ikibuno cyawe kuko kareba gusa. Nakubwiye ngo wamenya ujye umenyera, ariko wowe noneho uje urirangiza. Wowe winseka, winseka, winseka mama, niba wemeza kuri balance yawe, reba urabonetse mbese. SMS ndayiruzi n'amaso yanjye, ariko ubucuruzi bwanyu ndaburambiwe, ndaburambiwe. Aha murabyiyumviye rero uburyo, ariko hari abantu baba bazi gukosora abandi. Mu by'ukuri abatubuzi, ewana, ni iki cyabashobora? Mu by'ukuri rero reka dukomeze n'ikiganiro cy'uwo munsi. Ubutubuzi tugomba kubukemura. Abantu baza bitwaza ngo ni abakozi ba MTN, ngo ibiki, ibyo bintu rero bigomba gukemuka. Ikindi, abandi baza bitwaza ama business. Okay, noneho reka nze nongere mwumve ubundi butumwa hakuno, wumve iyo scam. Ndaza duhita dukomeza. Muraho neza, ndabashimiye kubw'umwanya wanyu mufashe mukanyandikira, mukaza kumbaza ku makuru ajyanye n'iriya business ndi gutangaza kuri IG. Nk'uko ubibonye rero, tudatinze, ni ukuvuga ngo ni urubuga rw'Abanyamerika rukora ibijyanye na advertising, rwamamariza inganda nka Amazon, za Tesla, ama iPhone, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo rero uburyo wakorana n'urwo rubuga ugatangira kwinjiza amafaranga, ni ukuvuga ngo bafite urubuga ujyamo ukiyandikisha. Wamara kwiyandikisha muri urwo rubuga rwabo, wishyura 3900 byo kugira ngo bakwandike. Iyo bamaze kukwandika, uba ubaye umunyamuryango. Noneho hari uburyo utangira gukorera amafaranga wifashishije urwo rubuga. Ni ukuvuga ngo bahita baguhereza welcome bonus ingana n'7500, bagahita baguhereza amafoto, tuyita amatask. Baguha amafoto 20. Ayo mafoto 20, uko uragenda ukanda like ku ifoto imwe baraguha, urabarirwa 1000 cy'amanyarwanda. Ubwo urabyumva neza ko amafoto 20 urahita ukuramo 20,000, bikiyongera kuri ya yandi 7500, arahita aba 27,500 yose hamwe umunsi wa mbere. Nubishaka urahita uyabikuza. So umunsi wundi ukurikiyeho baguhereza amatask, amafoto 20. Ubwo nyine nawe urabyumva, ayo mafoto 20 uko ugenda uyakanda like niko winjiza 20,000, ukayabikuza agahita agera kuri mobile money yawe cyangwa Airtel Money, biterwa n'umurongo ukoresha. Nuko business imeze. Uri interested wambwira nkahita nkuhereza link y'urwo rubuga, ugahita ujyaho ukiyandikisha, ugatangira nonaha. So wowe rero uri kwibaza ahantu bungukira, ni ukuvuga ngo ayo mafoto ukandaho amalike ni ay'inganda runaka ziba zabahaye. Izo nganda ziba zabishyuye, baba bari kuzamamariza, ni aho ngaho bagenda bungukira. Kandi urumva uko dusura urubuga rwabo turi benshi, Google irabahemba, ni aho ngaho ha kabiri bungukira. Urumva bungukira ahantu henshi. Rero ubaye uri interested wambwira nkaguha link ugatangira. Murakoze. Aha ibyo nabyo murabyumvishe. Ni ukuvuga ngo wenda ntabwo turi bubakire urubanza tuvuge ngo uwo nguwo avuze ukuri cyangwa avuze ibinyoma, ariko hari ikintu ndimo nibaza. So iyi scam, iyi business avuze, hari abantu benshi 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 cyane bayigiyemo ariko batabashije kubikuza. Mu by'ukuri ushobora kwibaza ngo ikibazo, ese bavuga ukuri, barabeshya, bigenda gute? Aha reka turebe. Ntabwo ubutumwa ndibuze kubugaragaza kuko umuntu waduhaye ubutumwa wenda ashobora kujya hanze bikaba nabi, ariko mu by'ukuri ni ukuvuga ngo umuntu yaradusanze aravuga ati: "Ngewe dore singize SMS." Ibintu byose arabitwereka. Mu by'ukuri pe, amafaranga kuko barakwereka ko uyafite. Ndetse hari amascam menshi bubanza kubikura umunsi wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, ukajya kuvuga ngo tumira abantu, mu kandi kanya ukajya kubona block bayifunze. Ni ukuvuga ngo uyu mutipe bamutwaye 60,000 yari yashoye, yari yabanje yashoyemo. Ni ukuvuga ngo rero nibwo rero bano bantu yabahamagaye, barangije bahita batangira kumutubura. Reka wongere wumve neza inkuru twatangiranye, tuyumve neza yose irambuye. Uraza kutubwira, wandike muri comment: ese koko izi scam urumva twazikemura gute? Ese murumva byagenda gute? Ese mwatanga amakuru ku gihe? Ese byagenda ute kugira ngo abantu batazongera guscaminga? Abanza rero ukande subscribe kugira ngo dukomane ubutaha, ukande like ino video itize imbaraga, unasharinga ku nshuti zawe kugira ngo ibintu bikuze ku buryohe n'ubu butumwa bukeye. Reka twumve rero neza aya majwi arambuye. Kugira icyo amabuna ya nyakurohereza wohereza iki kagira n'urwara rwo kwishima ku mabyi. Gaturike gutukana, gaturike gutukana, ntabwo sinjya. Sinjya dukana n'indaya, ariko ubutaha ujye umenya uko ugenda, sibyo? Gucuranga bavugaga gucuranga wanjye. Karara uhinga ibagara rigeze wajyana y'imbwa we. Niko wazazinga amabere yawe n'ikibuno cyawe kuko kareba gusa. Nakubwiye ngo wamaze ujye umenyera, ariko wowe nawe uje umvura urangiza. Wowe winseka, winseka, winseka mama, niba wemeza kuri balance yawe, reba urabonetse neza. SMS ndayiruzi n'amaso yanjye, ariko ubucuruzi bwanyu ndaburambiwe, ndaburambiwe. Watubuye henshi, ariko ngewe birakugora kuntuburira, bro. Ni inda mbi gutubura kugira ngo nubura ngo n'umutubuzi se. Iroga tweri ndakundanga muntu. Yakariwe. Amabunanyo k'abatubuzi. Gato ngaho, subiramo ako kantu tukumve neza. Wanjye we. Kugira icyo mabunanyo kurohereza wohereza iki kagira n'urwara rwo kwishima ku mabya. Tureke gutukana, tureke gutukana, ntabwo sinjya dukana n'indaya, ariko ubutaha ujye umenya uko ugenda, sibyo? Gucuranga bavugaga gucuranga wanjye. Karara uhinga ibagara rigeze wajyana y'imbwa we. Niko wazazinga amabere yawe n'ikibuno cyawe kuko kareba gusa. Nakubwiye ngo wamaze ujye umenyera, ariko wowe nawe uje umvura urangiza. Wowe winseka, winseka, winseka mama, niba wemeza kuri balance yawe, reba urabonetse neza. SMS ndayiruzi n'amaso yanjye, ariko ubucuruzi bwanyu ndaburambiwe, ndaburambiwe. Watubuye henshi, ariko ngewe birakugora kuntuburira, bro. Ni inda mbi gutubura kugira ngo nubura ngo n'umutubuzi se. Iroga tweri ndakundanga muntu. Yakariwe. Amabunanyo k'abatubuzi.